Reka nongere ngusuze kandi ngwifurize gukomeza kugubwa neza cyane uretse mu bice bitandukanye by'isi. Twifurije kugira amahirwe n'imigisha, ndetse ibyo ukora byose bigende neza kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Birumvikana turi ku munsi wo kuwa kabiri, turi tariki ya 8 z'ukwezi kwa karindwi, umwaka wa 2025. Muri kano kanya rero munyemerere turebere hamwe ibyamakuru akomeje kugenda agarukwaho n'ibitangazamakuru binyuranye bigiye bitandukanye, by'umwihariko ni hano mu Rwanda. Ni amakuru by'umwihariko yerekeranye n'itangazo rimaze kuba ryarya ahagaragara. Ni itangazo by'umwihariko risohowe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini bya leta, aricyo NESA. Ngeze amagingo aya ni itangazo n'ubundi ryerekeranye rero n'abanyeshuri bagiye kuba abakora ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye, ndetse n'ibizamini bisoza icyiciro cya kabiri. Kugeza amagingo rero byinshi bikomeje kugenda bigarukwaho ni ibyerekeranye n'uburyo rero ibizamini bigomba kuzakorwamo, ari nabyo ngira ngo turebere hamwe gatanu kuri gatanu. Kuri uyu wa kabiri, tariki ya 8 z'ukwezi kwa karindwi, nibwo iri tangazo rigiye agaragara ryemeza ko ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi aribwo ibizamini bya leta bigomba kuba byatangira. By'umwihariko ni ibizamini bigomba kuzatangira ku itariki ya 9, bigasozwa ku itariki ya 18 z'uku kwezi kwa karindwi. Ni rero by'umwihariko twihuse cyane tukirekeza kuri iki cyiciro cya mbere, cyangwa se ku cyiciro cy'abanyeshuri bane mu wa gatatu bagiye kuba bakora ibizamini bya tronc commun. Ni abanyeshuri by'umwihariko basaga 149,000 n'abanyeshuri 134, barimo rero abakobwa basaga 82,000 n'abanyeshuri 412. Ni mu gihe rero abahungu bazakora ibi bizamini ari abanyeshuri, cyangwa se ari abanyeshuri b'abahungu basaga 66,000 n'abanyeshuri 722. Abangaba bose bakaba bagomba no kuzakorera kuri site, cyangwa se kuri centre zisaga 715. Ni abanyeshuri batari bake by'umwihariko rero bagomba kuzakora ibi bizamini bya leta, by'umwihariko iki cyiciro tumaze kuba twababwira kigizwe n'abanyeshuri 149,000 abanyeshuri basaga 149,000 n'abanyeshuri 134, barimo n'ubundi abakobwa 82, 82,000 n'abanyeshuri 412, ndetse hakazamo abahungu basaga 66,720 bagomba kuzakorera ku masite asaga 715. Abangaba rero ni abanyeshuri bagomba kuzakora ikizamini by'umwihariko cya leta gisoza umwaka wo mu wa gatatu bajya mu mwaka wo mu wa kane. Ni mu gihe rero abanyeshuri basaga, cyangwa se icyiciro cya kabiri, aricyo A kugeza amagingo, cyangwa se level A kugeza amagingo aya, kigomba kuzakora abanyeshuri basaga 106,000. Ni abanyeshuri bagomba kuzakora ibizamini bisoza amashuri yisumbuye, ubwo birumvikana ni amashuri asoza segonderi, basaga 106,000 n'abanyeshuri 364. Ni mu gihe rero abangaba barimo abakandida bigenga basaga 5283. Urumva ko rero ari abanyeshuri benshi cyane. Reka tubashe kuba n'ubundi nabo twasubiramo umubare wawo. Abanyeshuri basaga, cyangwa se icyiciro cya A, cyangwa se level A kugeza amagingo aya, ni icyiciro kigomba kuzakoramo abanyeshuri 106,000 n'abantu 364. Ni mu gihe rero abangaba barimo abakandida bigenga bagera ku 5283. Abangaba akaba ari bo bazakora ibizamini bisoza amashuri yisumbuye, ariyo segonderi. Ibyiciro bikomeje kugenda bigaruka ku byerekeranye n'aya makuru yerekeranye n'ibizamini bya leta. Turagenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu uko NESA igenda isohora itangazo, tugenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu. Icyo tugusaba wowe nta kindi usibye kutwereka ko turi kumwe, ugakanda kuri subscribe, ugasiga igitekerezo cyawe aho muri comment. Mu gihe cyose amakuru aragenda atugeraho, cyangwa se NESA iragenda isohora itangazo, turagenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu utiriwe uvunika. Reka nongere ngusuze kandi ngwifurize gukomeza kugubwa neza cyane uretse mu bice bitandukanye by'isi. Twifurije kugira amahirwe n'imigisha, ndetse ibyo ukora byose bigende neza kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Birumvikana turi ku munsi wo kuwa kabiri, turi tariki ya 8 z'ukwezi kwa karindwi, umwaka wa 2025. Muri kano kanya rero munyemerere turebere hamwe ibyamakuru akomeje kugenda agarukwaho n'ibitangazamakuru binyuranye bigiye bitandukanye, by'umwihariko ni hano mu Rwanda. Ni amakuru by'umwihariko yerekeranye n'itangazo rimaze kuba ryarya ahagaragara. Ahagaragara. Ni itangazo by'umwihariko risohowe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini bya leta, aricyo NESA. Iza magingo aya ni itangazo n'ubundi ryerekeranye rero n'abanyeshuri bagiye kuba abakora ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye ndetse n'ibizamini bisoza icyiciro cya kabiri. Kwiza magingo rero, byinshi bikomeje kugenda bigarukwaho ni ibyerekeranye n'uburyo rero ibizamini bigomba kuzakorwamo, ari nabyo ngira ngo turebere hamwe gatanu kuri gatanu. Kuri uyu wa kabiri, tariki ya 8 z'ukwezi kwa karindwi, nibwo iri tangazo rigiye agaragara ryemeza ko ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi aribwo ibizamini bya leta bigomba kuba byatangira. By'umwihariko ni ibizamini bigomba kuzatangira ku itariki ya 9, bigasozwa ku itariki ya 18 z'uku kwezi kwa karindwi. Ni rero by'umwihariko twihuse cyane tukerekeza kuri iki cyiciro cya mbere, cyangwa se ku cyiciro cy'abanyeshuri bari mu wa gatatu bagiye kuba bakora ibizamini bya tronc commun. Ni abanyeshuri by'umwihariko basaga 149,000, n'abanyeshuri 134 barimo rero abakobwa basaga 82,000 n'abanyeshuri 412. Ni mu gihe rero abahungu bazakora ibi bizamini ari abanyeshuri, cyangwa se ari abanyeshuri b'abahungu basaga 66,000 n'abanyeshuri 722. Abangaba bose bakaba bagomba no kuzakorera kuri site cyangwa se kuri centre zisaga 715. Ni abanyeshuri batari bake by'umwihariko rero bagomba kuzakora ibi bizamini bya leta, by'umwihariko iki cyiciro tumaze kuba twababwira kigizwe n'abanyeshuri 149,000 n'abanyeshuri basaga 149,000 n'abanyeshuri 134, barimo n'ubundi abakobwa 82, 82,000 n'abanyeshuri 412, ndetse hakazamo abahungu basaga 66,720 bagomba kuzakorera ku masite asaga 715. Abangaba rero ni abanyeshuri bagomba kuzakora ikizamini by'umwihariko cya leta gisoza umwaka wo mu wa gatatu bajya mu mwaka wo mu wa kane. Ni mu gihe rero abanyeshuri basaga, cyangwa se icyiciro cya kabiri, aricyo A kugeza amagingo, cyangwa se level A kugeza amagingo aya, kigomba kuzakora abanyeshuri basaga 106,000. Ni abanyeshuri bagomba kuzakora ibizamini bisoza amashuri yisumbuye, ubwo birumvikana ni amashuri asoza segonderi, basaga 106,000 n'abanyeshuri 364. Ni mu gihe rero abangaba barimo abakandida bigenga basaga 5283. Urumva ko rero ari abanyeshuri benshi cyane. Reka tubashe kuba n'ubundi nabo twasubiramo umubare wawo. Abanyeshuri basaga, cyangwa se icyiciro cya A cyangwa se level A kugeza amagingo aya, ni icyiciro kigomba kuzakoramo abanyeshuri 106,000 n'abantu 364. Ni mu gihe rero abangaba barimo abakandida bigenga bagera ku 5283. Abangaba akaba ari bo bazakora ibizamini bisoza amashuri yisumbuye, ariyo segonderi. Ibyiciro bikomeje kugenda bigarukaho ku byerekeranye n'aya makuru yerekeranye n'ibizamini bya leta, turagenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu. Uko NESA igenda isohora itangazo, tugenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu. Icyo tugusaba wowe nta kindi usibye kutwereka ko turi kumwe, ugakanda kuri subscribe, ugasiga igitekerezo cyawe aho muri comment. Mu gihe cyose amakuru aragenda atugeraho, cyangwa se NESA iragenda isohora itangazo, turagenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu utiriwe uvunika.